Yesu nashimwe, mbashimiye ko mukomeje kudukurikirana umunsi ku munsi, tukabana mu nyigisho zigiye zitandukanye. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze ibishimire cyane. Rero reka tubanze dusenge kugira ngo tuze kwinjira mu nyigisho y'uwo munsi kandi Uwiteka akomeze kubana natwe. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye ko uri Imana ikomeye, uri Imana y'urukundo, uri Imana itwigaragariza buri munsi, uri Imana iturinda. Data mwiza, ntawe usa nawe, habe mu isi habe no mu ijuru urihariye, kubera ko ngo icyubahiro cyawe ntabwo uzigera ugiha undi. Ni icyawe kuko uri Imana ikomeye. Rero tugushimiye ko waturinze mu bihe bishize, waraturinze mu nyigisho twafashe mbere, wabanye natwe aho twasobanukiwe neza inkingi eshanu umukristo akwiye kubakira agakomera. Data mwiza, turongera dusobanukirwa neza ko dukwiriye kudacogora gusenga mu bihe bigoye, mu bikomeye. Urahari. Twabonye uko wabanye na Yosefu, uko wabanye na Yobu na Daniyeli na Yabesi, uko wamwiyeretse. Data mwiza, biduha icyizere cy'uko uri kumwe natwe. Rero tugushimiye ibyo byose, tugushimiye kubana natwe, tugushimiye ko ugenda uduha ibihe byiza byo gusenga, ugenda twagura inshuti mu buryo bumwe cyangwa ubundi, umuryango wacu ukawagurana ushimwe. Data mwiza, rero nsengeye mwene data ukurikiye iyi nyigisho kano kanya, reka umuhe umugisha, reka umubabarire gukiranirwa kwe kugira ngo wumve gusenga kwe. Ndabizi afite ibyifuzo bitandukanye, ariko reka ubanze umutunganye rwose kugira ngo wumve ibyifuzo afite uyu munsi. Reka umugire neza, abaruhijwe n'imibiri, abaruhijwe n'ibigeragezo bitandukanye, abo bose nubahe gukira, nubahe imbaraga zawe, kubera ko uri Imana ikomeye. Rero mu nyigisho y'uyu munsi reka uduhe gusobanukirwa rwose, reka uduhe kongera kumva neza, tumenye se koko uvuga ryari, ese ni ryari dukwiriye kukumva. Reka ubane natwe kandi umugisha wese ugiye kwitega amatwi. Ni ku Yesu Kristo umwami wacu bisabye nizeye, amen. Uwiteka aguhe umugisha wowe wongeye kudukurikirana, wowe wongeye kuza kugira ngo tubane. Imana iguhe umugisha cyane. Rero uyu munsi ni umunsi mwiza, ni umunsi tugiye kongera gufata inyigisho nziza cyane. Abantu benshi bagiye babaza ibibazo bitandukanye, bituma twifuza ko twaza kuyisangirira hamwe. Yesu nashimwe. Uyu munsi turaza kurebera hamwe ese ni irihe tandukaniro dusanga hagati y'ubuhanuzi bw'ukuri n'ubuhanuzi bw'ikinyoma, cyangwa se ubuhanuzi bw'ibinyoma. Muri iyi minsi dusohoyemo, abantu bakunda cyane ababahanurira. Ndabizi mukunda ababahanurira, dukunda abaduhanurira batubwira ejo bizagenda gute, se n'iki kizambaho. Kandi koko ni byiza, uba wumva ko ni amasezerano ugenda uhabwa umunsi ku munsi. Ariko se uzabwirwa n'iki ko ari ubuhanuzi bw'ukuri? Uzabwirwa n'iki ko ari ubuhanuzi bw'ikinyoma? Uzabibwirwa n'iki? Bisaba umwuka wera kugira ngo agusobanurire, kandi ntabwo wabyishoboza ku bwawe, ntabwo wabyishoboza, usibye umwuka w'Imana wonyine niwo wabigushoboza. Rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe ese twabibwirwa n'iki, ese n'iki cyabiduhamiriza ngo tumenye ubuhanuzi bw'ukuri. Ubuhanuzi bw'ukuri ni ubuhe? Ubuhanuzi bw'ikinyoma ni ubuhe? Kugira ngo tumenye uko tugenda, mwene data ndakunze kugira ngo ukurikire neza, kugira ngo umenye ngo ese ngiye kujya ngendera muri uyu murongo kugira ngo ne kujya mu by'isi, ne kugendera mu byo nita ibyiringirwa atari byo, ahubwo Uwiteka agukore ku maso kugira ngo usobanukirwe neza ubuhanuzi bw'ukuri ni ubuhe, ndetse n'ubuhanuzi bw'ikinyoma ni ubuhe. Rero uyu munsi insanganyamatsiko ni ukumenya ubuhanuzi bw'ukuri n'ubuhanuzi bw'ikinyoma, aho turaza gusoma ibyanditswe bigiye bitandukanye. Intego rero y'inyigisho ni ukwereka abizera uko bashobora gutandukanya abahanuzi, cyangwa se ubuhanuzi buza buturutse ku Mana, n'ubuhanuzi buva ku bantu cyangwa se ku mbaraga z'umwijima. Uwiteka ajya aturengera cyane. Ndabizi ubu nawe udukurikiye ukunda kumva baguhanurira, ariko se ubwirwa n'iki ko ari ubuhanuzi bw'ukuri? Reka dusome icyanditswe turaza kugenderaho kiraduha umurongo, aho turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cyaho ni icya 7 umurongo wa 5, igice cya 7 umurongo wa 5, hanyuma turaza gusoza n'umurongo wa 20. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ku murongo wa 5 haratubwira ngo, ni muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 5, haratubwira ngo wandyarya we, banza wikuremo
umugogo uri mu jisho ryawe, uri mu ryawe jisho, kuko aribwo wabona uko utukura agatotsi mu jisho rya mwene so, mu jisho rya mwene so. Ibyejejwe by'Imana ntimukabihe imbwa, kandi n'imaragarita zanyu ntimukazite imbere y'ingurube, kugira ngo zitaziribata maze zikabahindukirana zikabarya. Musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko umuntu wese ushatse abona, n'ukomanga akingurirwa. Mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamwiba, cyangwa se yamusaba akamuha inzoka? Ko muri babi kandi mukamenya guha abana banyu ibyiza, none so mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza ababimusabye? Nuko ibyo mushaka ku bantu ko abantu babagirira, byose aba ari byo mugirira namwe, kuko ariyo mategeko y'ibyahanuwe. Impamvu mpereye kuri iri jambo nta rindi ndetse nta yindi, ni ukugira ngo ubanze wumve neza ko iyo ushatse urabona, nushaka umwuka wera, nushaka amakuru koko uzayabona. Uwiteka azagukingurira, azakuvubira imigisha. Tujya tuba twavuga ngo yasatuye ijuru, ibyakugeneye byose, ibyatugeneye byose bicucumuka nk'imvura. Ariko se uzamenya gute ko biturutse ku Mana? Twumva amagambo menshi, ariko reka dusome ku murongo wa 15. Haratubwira ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma, bazaho muri basa nk'intama, ariko imbere ari amasega aryana. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge, cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Nuko igiti cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Igiti cyose cyera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Nuko muzabamenyera ku mbuto zabo. Yesu nashimwe cyane. Hari mwene data watubajije ikibazo cyiza, aratubaza ati ese umuntu abaye ahanura, abaye yigisha ubutumwa ariko nta mbuto, ngo uwo muntu wakwizera ubuhanuzi bwe? Ndagira ngo mbahe icyo kibazo mpera nsubiza. Ijambo riratubwiye ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Imbuto z'umwuka murazizi. Umuhanuzi uhanura iby'Imana ahanura abafite za mbuto z'umwuka: urukundo, ukuri, bya bindi byose tubona muri Bible nk'imbuto z'umwuka. Rero utazifite ntabwo aba ari umuhanuzi nyakuri, ntabwo ahanura ibi byaturutse ku Mana, abahanura agendeye ku marangamutima ye. Hatubwiye ku murongo wa 15 ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma, bazaho muri basa n'intama, ariko imbere ari amasega aryana. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge, cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Uru ni urugero rwiza yakoresheje. Natangiye mbabwira ngo nimusaba muzahabwa, nimukomanga muzakingurirwa, nimushaka muzabona. Kuko nimushaka ubwami bw'Imana muzabubona, nimushaka amakuru ku buzima bwanyu muzayabona. Ariko se nanone wirinda gute abahanuzi b'ibinyoma? Ese ntabwo ugendera muri ambiance, nawe ukagendera ku marangamutima? Ndakeneye umuntu umpanurira, umuntu umbwira ngo ngiye kubona iki ngiki ejo mu gitondo, ukumva ko nibyo kuri. Abahanuzi b'ukuri muzabamenyera ku mbuto zabo. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Imbuto baberera nizo zizabereka, nizo zabahamiriza ko ari abahanuzi b'ukuri. Yesu nashimwe cyane, kandi nakomeze kutugira neza. Ese wowe ubyitwaramo gute? Ubyitwaramo gute iyo umaze kumva ubuhanuzi? Ubyitwaramo gute? Ndagira ngo rero uyu munsi wongere kumva mu mutima wawe ugeze gusobanukirwa. Rero ndagira ngo tuze kugendana neza. Iyo tuvuze ubuhanuzi bw'ukuri ni iki? Dufite ubuhanuzi bw'ukuri n'ubuhanuzi bw'ikinyoma. Turaza kwifashisha ibyanditswe byera, ariko umfashe uze gusobanukirwa. Yesu nashimwe. Ubuhanuzi bw'ukuri ni ubutumwa buva ku Mana, butangwa n'umuntu yatoranyije, cyangwa se watoranyijwe n'Imana, kandi uyoborwa n'umwuka wera. Ubuhanuzi bw'ukuri ni ubutumwa buva ku Mana, butangwa n'umuntu watoranyijwe, cyangwa se yatoranyijwe n'Imana, kandi akayoborwa n'umwuka wera. Bibiliya yabivuze neza ngo abayobowe n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Umuntu watoranyijwe n'Imana akayoborwa n'umwuka wera. Ubutumwa aduha ni ubuhanuzi
bw'ukuri kandi bwuzuye. Turaza kwifashisha ibyanditswe byera nk'urwandiko rwa kabiri Petero yanditse igice cya mbere umurongo wa 21, aho igice cya mbere umurongo wa 21 muraza kumfasha tuhasome. Abafite Bibiliya haravuga ngo kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bwa muntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'Umwuka Wera. Yesu nashimwe. Ubuhanuzi ni ubutumwa buva ku Mana, butangwa n'umuntu watoranyijwe n'Imana kandi ayobowe n'Umwuka Wera, kuko ijambo ribivuze. Atubwiye ngo kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bwa muntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'Umwuka Wera. Byose babishobozwaga n'Umwuka Wera. Nta muntu n'umwe uvuga ubuhanuzi, nta muntu n'umwe uhanura abo twita abahanuzi b'ukuri. Ni ba bandi batubwira ibiturutse ku Mana, kandi kuko tuzabamenyera ku mbuto zabo. Rero nta munsi n'umwe ufite gupinga ubuhanuzi bwose uzabwemera, niko ijambo ritubwira. ngo ariko ugerageze imyuka. Hari imyuka myinshi, hari Umwuka Wera, hari imyuka y'abarangi, hari imyuka igiye itandukanye, ariko Umwuka Wera ajya yemera yose. Aho Umwuka Wera ari byose birashoboka, kuko Umwuka Wera ni umufasha wacu. Reka nkwereke uko bikora. Wowe uzicara usenga Imana uvuge ngo Data wa twese, ndabizi neza kuri kumwe nanjye. Waravuze ngo ninshaka nzabona, kandi ngo ninkomanga nzakingurirwa. Uyu munsi ndakumanzayo kugira ngo Umwuka wawe Wera ampe gusobanukirwa by'ukuri, menye neza ubuhanuzi buguturutseho ni ubuhe. Kandi turaza kwifashishwa ibyanditswe byera, turaza gusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya mbere. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya mbere, aho turaza gusoma umurongo wa 5 ndetse n'uwa 9. Turaza kugenda gufatanya. Abafite Bible turaza kugenda dusoma igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 5 ndetse dusoze n'uwa 9. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo turacyari gusobanukirwa ubuhanuzi bw'ukuri. Umurongo wa 5 uratubwira ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, gushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Nuko ndavuga nti nyamuneka Nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga ndi umwana. Ariko Uwiteka arambwira ati wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Ntukabatinye, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Uwiteka aherako arambura ukuboko kwe ankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati shyize amagambo yanjye mu kanwa kawe. Yesu nashimwe. Ngo dore nkushyiriye ku murongo wa 10, dore nkushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, kurandura no gusenya, kurimbura no kubaka no gutera imbuto. Hano ijambo ryatubwiraga neza uburyo ki Yeremiya yahamagawe nk'umuhanuzi. Uwiteka yaguhamagaye nk'umuhanuzi aguha imbaraga, aguha ubushobozi, ndetse arakubwira ngo amagambo azashira mu kanwa kawe niyo uzavuga, niyo uzatanga. Hari abahanuzi b'ibinyoma, ariko n'abahanuzi b'ukuri barahari. Twasomye muri Petero ko ibyanditswe ko ubuhanuzi bwose buturuka ku Mana, ndetse ko umuhanuzi wese w'ukuri avuga ibiturutse ku Mana. Ndetse muri Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 5 kugera ku 9 hatweretse uburyo ki Imana yatoreje Yeremiya mbere yo kuvuka ngo abe umuhanuzi. Imana iragutegura. Hanyuma abantu bakatubaza ati se uzamenya gute ko ari ubuhanuzi bwaturutse ku Mana? Uzamenya gute ko ibi byose uzamenya gute ko ari ubuhanuzi bw'ukuri cyangwa se bw'ikinyoma? Niyo mpamvu ngira ngo mbasobanurireho ibiranga ubuhanuzi bw'ukuri ni ibihe. Ni ibiki biranga ubuhanuzi bw'ukuri? Icya mbere, ubuhanuzi bw'ukuri usanga buhuye n'ibyanditswe byera. Yesu nashimwe. Uzagira ishyaka ryo gusoma Bible cyane, uzasanga umuntu naguhanurira bizahura n'amasezerano ari muri Bibiliya. Nkunda gusoma cyane igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, kirimo amasezerano menshi cyane kandi meza agiye atandukanye. Ngo urubyaro rwawe ruzigishwa n'Uwiteka, gutya nta uzaguhagurukira kukuburanya uzamutsinda, ngo uzahagurukira kukurwanya wese azagwa ari we wazize. Ayo ni amasezerano ari muri Bible Imana yaduhaye. Rero ubuhanuzi bw'ukuri buza buhuye n'ibyanditswe byera. Igihe umuntu azaguhanurira
ugasanga ntabwo bihura n'amagambo ari mu byanditswe byera, icyo gihe uzagire gusenga kugira ngo umwuka wera agusobanurire by'ukuri akumenyeshe, kubera ko ubuhanuzi bw'ukuri buhamanya n'umwuka wera, bugahamanya kandi ibyanditswe byera. Icya kabiri, ubuhanuzi bw'ukuri bukurura abantu ku Mana, ntabwo ari ku muntu. Muzabireba ndetse turaza kubibona, abahanuzi b'ibinyoma abenshi bashaka abantu babakunde, babaha icyubahiro, babashimagize, ariko ubuhanuzi bw'ukuri bukurura abantu ku Mana, nk'uko ijambo ribivuga ngo icyubahiro ngo kibe icy'Imana, ngo mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Rero ubuhanuzi bw'ukuri bukurura abantu kuri Kristo Yesu nk'umwana w'Imana, ndetse bugakurura abantu ku Mana. Iyo ubuhanuzi buje butuma abantu bagira kwihana, abantu bakumva banyotewe kumva iby'Imana, bakumva banyotewe gukora neza kugira ngo bazabashe kwicarana n'iyo Mana. Rero ubuhanuzi bw'ikinyoma turaza kubibona bwo bukora ibihabanye n'ibingibi turi kuvuga. Ikindi kandi, ubuhanuzi bw'ukuri bugaragaza imbuto nziza z'umwuka. Imbuto z'umwuka bugaragaza ubutumwa bwo kwihana, ubutumwa bwo gukiranuka, urukundo, amahoro, ukuri n'ibindi. Ibyo byose ni ibiranga umuhanuzi w'umunyakuri. Ubuhanuzi bw'ukuri bugaragaza imbuto nziza z'umwuka wera, imbuto nziza z'umwuka wera, ubutumwa bwo kwihana, icyo ni icya mbere, gukiranuka, urukundo, amahoro n'ukuri. Ntabwo ibyo akubwira, ntabwo ibyo aguhanurira utabibonaho, nawe ubwo usanga izo mbuto azera, izo mbuto arazifite. Rero umuntu udafite izo mbuto, utera izo mbuto, ndagira ngo ushyireho clarification neza kubabajije icyo kibazo kugira ngo baze kukibonera igisubizo. Ku muntu utera imbuto z'umwuka wera, ku muntu udafite izo mbuto z'umwuka wera, hari igihe azahanura nibyo, ariko akoresha imyuka yindi, imyuka y'abarangi, imyuka igiye itandukanye. Nibyo njya mbwira abantu iyo nimbigisha, nkabwira ngo mugerageze mwere imbuto. Ntabwo Yesu Kristo akunda imigenzo nk'abafarisayo, oya, ntabwo akunda imigenzo, ndetse anavuze ko kwandura kweruye biva mu mutima. Nkabwira ngo mwere imbuto, mugire urukundo, mugire gusangira na bagenzi banyu. Rero umuhanuzi cyangwa se ubuhanuzi bw'ukuri buganisha abantu kuri Kristo, bugaragaza imbuto nziza z'umwuka wera, harimo ubutumwa bwo kwihana, gukiranuka, urukundo, amahoro n'ukuri. Ikindi kandi busohora nk'uko Imana yabivuze. Iyo dusomye mu Gutegeka kwa 2 bivuga neza, muraza kwihangana n'inkoresha amagambo menshi. Dusoma mu Gutegeka kwa 2, Gutegeka kwa 2 igice cya 18 umurongo wa 21 na 22, hari ukuntu babitubwira neza. Gutegeka kwa 2 igice cya 18 umurongo wa 21 na 22. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Tuvuga ngo ariko umuhanuzi uzahagarara kwihimbira ijambo, ntamutegetse kuvuga, akarivugira mu izina ryanjye, cyangwa akavuga mu izina ry'izindi mana, uwo muhanuzi azapfa. Kandi 21, niwibaza uti tuzamenya dute ijambo Uwiteka atavuze? Umuhanuzi navuga mu izina ry'Uwiteka, hanyuma icyo avuze ntikibe, ntigisohore, icyo kizaba kitavuzwe n'Uwiteka. Uwo muhanuzi azaba ahangaye kucyihimbira, ntuzamutinye. Yesu nashimwe. Ngo igihe umuhanuzi azahanura ikintu ntikibeho, kizaba kitavuzwe n'Uwiteka, ngo icyo gihe ntuzamutinye, azaba yageze kucyihimbira. Yesu nashimwe cyane. Ikindi cya nyuma kiranga ubuhanuzi bw'ukuri ni uko buherekezwa n'umwuka w'ubwiyoroshye n'ubwubahane. Umwuka w'ubwiyoroshye ni za mbuto zikigaruka, guca bugufi. Uwiteka akunda abaca bugufi, ngarwanya abibone, ariko uca bugufi akamuhera ubuntu. Umwuka rero wera cyangwa se ubuhanuzi bw'ukuri buherekezwa n'umwuka w'ubwiyoroshye n'ubwubahane. Yesu nashimwe. Ndatekereza aho mugize clarification ku bigendanye n'ubuhanuzi bw'ukuri. Ikizakubwira umuhanuzi w'ukuri, ikizakubwira ubuhanuzi bw'ukuri ni uko buturuka ku Mana. Ikindi buherekezwa na za mbuto zose, bukurura abantu ku Mana, ndetse busohora nk'uko Imana yabivuze. Umuntu naguhanura ikintu ntikibeho, uzavuge, ntuzamutinye, uzamenye ko ari umuhanuzi w'ibinyoma, kubera ko icyo Uwiteka avuze kirasohora. Iyo usomye muri Yesaya igice cya 14 umurongo wa 24, haravuga ngo Uwiteka ararahira ati, ni ukuri uko nabitekereje niko bizaba, kandi uko nabigambiriye niko bizasohora. Rero
icyo Uwiteka atekereje, icyo agambiriye kiraba mu izina rya Yesu. Reka turebe ese ubuhanuzi bw'ikinyoma cyangwa se bw'ibinyoma nabwo ko bubaho burangwa n'iki? Ubuhanuzi bw'ikinyoma ni iki ubundi? Buteye gute? Ubundi iyo tuvuga ubuhanuzi bw'ikinyoma ni ubutumwa butavuye ku Mana, ahubwo buca mu bitekerezo cyangwa se buva mu bitekerezo by'abantu cyangwa mu mbaraga z'umwijima. Harya umuntu aguhanura bitewe n'ibitekerezo? Ni ibyo bihe dusohoyemo mu minsi ya none. Umuntu akaguhanura bitewe n'uko yiyumva, bitewe n'uko arimo arabitekereza, akumva rwose akwiye kuguhanurira. Rero ubuhanuzi bw'ikinyoma ni ubutumwa butavuye ku Mana habe na gato, ahubwo buva mu bitekerezo by'abantu cyangwa ku mbaraga z'umwijima. N'ubundi twongeye gusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, nagikoresheje cyane, mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 23, igice cya 23 umurongo wawo wa 16 n'uwa 17, hari ibyo hatubwira. Ese hatubwira gute? Reka nawe tubasome mu izina rya Yesu. Ku murongo wa 16 haravuga ngo, mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 23 umurongo wa 16 haratubwira ngo, uku ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga ati, ntimukumvire amagambo abahanuzi babahanurira, babigisha ibitagira umumaro, bavuga ibyo beretswe, bihimbwe n'imitima yabo, bitavuye mu kanwa k'Uwiteka. Bahora babwira abasuzugura bati, Uwiteka yavuze ngo muzagira amahoro. N'umuntu wese ugendana umutima unangiye baramubwira bati, nta kibi kizakubaho. Ninde wari mu nama z'Uwiteka kugira ngo yumve kandi amenye ijambo rye? Ahangaha ni amagambo Uwiteka yabwiye umuhanuzi Yeremiya. Ntimwumvire abahanuzi babahanurira ibyo batekereza, atari byo Uwiteka avuze, atari byo Uwiteka avuze. Ibyo cyarabyanye biranga abahanuzi b'ibinyoma, ubuhanuzi bw'ikinyoma. Iyo dusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, nabwo ubutumwa iki gitabo nakunze kugikoresha cyane, bwanditswe na Matayo igice cya 24, turaza kugira amagambo tuhasanga. Igice cya 24 umurongo wa 11 haratubwira ngo, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 24 umurongo wa 11. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ngo, n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Ariko ngo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaza bayobye benshi. Ntabwo ari uko batazaza, ariko nabo turaje turebe ese ubuhanuzi bw'ikinyoma burangwa n'iki? Buteye gute? Ese ni gute twabumenya? Rero haratubwira ngo ntitwumve abahanuzi b'ikinyoma, ntitukabumvire. Ikindi kandi ngo bazaduka, niko muri Matayo batubwiye, bazaduka bayobye abantu benshi, ariko ngo ntituzabumvire. Uri kwibaza ese tuzabamenya gute? Bizagenda, ikintu cya mbere nabo tuzamenyera ku mbuto zabo. Umunsi umwe umwana wigeze anganiriza, ambwira inkuru numva ndababaye cyane, kubera ko aka kazi dukora cyangwa se mu butumwa tuvuga, aho tuba turi mu bintu byose duhoramo, habonekamo ama-challenges menshi cyane. Rero no mu mwuga w'ubupasiteri, abakora ubupasiteri bagiye batandukanye, naho barahari abahanuzi benshi b'ibinyoma, kandi ukabona bayobeje benshi, bafite itorero rigari cyane, bayobeje bakagenda rwose bakabayobya. Kujya tuganira, ambwira inkuru y'umupasiteri, ambwira imbuto ziwe, ati none pasiteri ko byagenze gutya, ubu koko namugira gute? Ndamubwira, wowe tuza ibyagusaba ntubikore, usenga Imana. Ariko narababaye nsanga koko abantu b'ibinyoma barahari benshi, ariko no muzabamenyera ku mbuto zabo. Hajya azaguhanurira, data agize gutya, data avuze gutya, nawe n'uba utasomye ijambo ry'Imana ugendere muri ba bandi benshi. Ariko icyo ngusabira mwene data, gira gusoma ijambo ry'Imana, turaza kubibona, ugire gusenga kugira ngo Uwiteka agusobanurire. Hanyuma rero ni ibiki biranga ubuhanuzi bw'ibinyoma cyangwa se ubuhanuzi bw'ikinyoma? Uzabubwirwa n'iki? Icya mbere, buzana inyungu ku muhanuzi aho gukiza abantu. Umuhanuzi azashaka akabona icyubahiro, azashaka akabona ubutunzi aho kugira ngo akize abantu. Nibihe dusohoyemo, namwe mbyigisha mu gihe cyashize, naganura ngo zana kontake y'imodoka, ngo mu minsi 5 urabona kontake 5, ngo gira gute. Ubuhanuzi butuma buzana inyungu ku muhanuzi
aho gukiza abantu, ntabwo ari ubuhanuzi bw'ukuri. Icya kabiri, bugaragara mu gushaka icyubahiro, amafaranga cyangwa gukundwa n'abantu. Rwose umuntu uzahanura agira ngo umukunde, agira ngo agaragare cyane, umuhe icyubahiro, uwo muntu nta mwuka w'Imana azaba afite, nta mwuka wera azaba afite rwose. Rero ubuhanuzi bw'ikinyoma bugaragarira mu gushaka icyubahiro, amafaranga cyangwa gukundwa n'abantu. Ikindi kandi buhabanye n'ijambo ry'Imana. Nubwo wakwifashisha Bibiliya, usanga ahanini buhabanye n'ijambo ry'Imana, ntabwo buhamya ibigenda n'ibyanditswe byera. Uzasanga ndetse bafite n'ibindi bitabo bagenda bifashisha ku ruhande bihabanye n'ijambo ry'Imana. Icya kane, bukoreshwa n'abagendera mu bugingo budatunganye, abagendera mu bugingo budatunganye rwose. Ikindi kandi butera ubwoba, bugahagarika amahoro no gutandukanya abizera. Ikizabikubwira ni iki ngiki: hari igihe uzajya mu rusengero pasiteri yigishe, natangira guhanura abantu mugera gutya murarimbutse, nudakora ku byo utunze ngo uzabe munzanye we muzasha muzagira gute. Ubwo ntabwo ari ubuhanuzi bw'umwuka wera. Ubundi ijambo Yesu atuma abigishwa be avuga ngo mugende mwigishe abemera mubabatize mu izina rya Yesu, ariko ngo umwuka wera nuzaza akemeza abantu iby'ibyaha byabo. Ntabwo ari mwe muzemeza abantu. Ndetse ngo Yesaya yigishaga gutyo, ngo umunsi umwe ari kwigisha ngo marayika w'Imana aramanuka, ngo mu itorero rigari avuga ngo Uwiteka arera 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 inshuro 3. Arangije ngo Yesaya agira ubwoba, ngo nuko ngo marayika azamukoza ikara ryaka ku munwa, ngo ibyo yavugaga birahinduka, atangira kuvuga ubutumwa bwiza. Rero ubuhanuzi butera ubwoba, ubuhanuzi buhagarika amahoro, ukumva nta mahoro ufite kuko baguhanuriye, ubuhanuzi butandukanya abizera, ubwo ni ubuhanuzi bw'ikinyoma. Mube maso kandi musenge kugira ngo mubashe kurokoka ibyo byose byenda kubaho. Luka igice cya 21 umurongo wa 20, umurongo wa 36. Ngo nuko rero mube maso kandi musenge iminsi yose kugira ngo mubashe kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara mudatsinzwe. Rero itandukaniro nyamukuru ribigaragaza byombi ari ubuhanuzi bw'ikinyoma n'ubuhanuzi bw'ukuri ni iri ngiri: ubuhanuzi bw'ukuri buva ku Mana, ariko ubuhanuzi bw'ikinyoma buva ku muntu cyangwa ku mbaraga mbi, imbaraga z'imyuka mibi. Kandi ubuhanuzi bw'ukuri buhuye n'ibyanditswe byera, ariko ubuhanuzi bw'ikinyoma buhabanye cyane n'ibyanditswe byera. Uzasanga ubuhanuzi bw'ukuri buzana kwihana n'agakiza, ariko ubuhanuzi bw'ikinyoma buzana kwishimisha no kwirata, kwishyira hejuru. Ubuhanuzi bw'ukuri uzabubwirwa nuko busohozwa nk'uko bwavuzwe, ariko ubuhanuzi bw'ikinyoma ntibusohora, burahindagurika, ntibusohora kandi bugahindagurika. Ariko kandi umuhanuzi w'ukuri aba afite imbuto z'umwuka wera, Yesu nashimwe. Ariko umuhanuzi w'ikinyoma arangwa n'iby'umubiri, arangwa n'irari ry'iby'isi n'irari ry'iby'umubiri. Bene data rero badukurikiye, hari inama nakugira muri uru rugendo rwo kwizera, hari inama twagira abizera. Ese mwabyitwaramo gute? Icya mbere, gerageza iby'umwuka nk'uko Yohana yabyanditse mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, nk'uko yabyanditse. Yaranditse, reka tuhasome mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 umurongo waho wa 5 wa mbere. Haravuga ngo bakundwa, ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. Rero ikintu cya mbere ugomba gukora ni ukugerageza imyuka. Ntimwizere buri mwuka wese, ahubwo mujye mugerageza imyuka kiva ku Mana, musenge. Icya kabiri, menya ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo rigereranya ukuri n'ikinyoma. Numenya ijambo ry'Imana uzabasha gutandukanya ukuri n'ikinyoma. Icya gatatu, jya usaba umwuka wera kuguhishurira, niwe twigisha ukuri kose. Yohana yabyanditse neza, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 16, igice cya 16 umurongo wa 13. Hari ukuntu yabyanditse neza, arandika aravuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Rero ujye usaba umwuka kugira ngo aguhishurire. Icya kane, iragire abahanuzi b'ibinyoma, ntukabemere, ahubwo wumvire Imana gusa. Nk'umwanzuro twafata ku nyigisho yacu y'uyu munsi, ni uko ubuhanuzi ni impano ikomeye, ariko bukwiriye gukoreshwa mu kuri no mu bwiyoroshye. Ikindi kandi umwizera wese agomba kwiga gutandukanya ijwi
ry'Imana n'irya muntu nk'uko twabibasobanuriye. Hanyuma nk'uko Matayo igice cya 24 umurongo wa 24 habivuga, kuko abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye ngo bayobye abatoranyijwe, ariko ntimuzabizere. Icyo twigira muri isomo nyamukuru, tugomba kuba maso, gukomeza mu ijambo ry'Imana no kwiringira umwuka wera kugira ngo tutayobywa. Ubutumwa bukuru rero ni uko ubuhanuzi bw'ukuri buzanira abantu agakiza, amahoro no gukiranuka, naho ubw'ibinyoma bukazanira abantu urupfu. Iyo ni inyigisho twari dufite uyu munsi. Bene data, mureke dusenge kugira ngo Uwiteka aduhe guhishurirwa, kandi umwuka we wera kugira ngo aduhe gusobanukirwa no kumenya rwose itandukaniro, ndetse ajya akomeza kuba hamwe natwe kugira ngo atwigishe kandi tugire kumenya neza itandukaniro hagati y'umwuka w'ukuri ndetse n'umwuka w'ikinyoma. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Turagushimiye Mana yacu, tugushimiye ko uri Imana ikomeye, uri Imana y'urukundo, ntawe twakugirana nawe kuko urihariye. Wigeze umanuka umunsi umwe mu itorero Yesu arimo yigisha, marayika uravuga ngo Uwiteka urera urera urera, Data mwiza urera koko nk'uko yabivuze. Rero ni wowe ujya ubasha kuduha umwuka wawe wera akadusobanurira, akatumenyesha ikibi n'icyiza, akatumenyesha ubuhanuzi bw'ukuri n'ubw'ikinyoma. Rero nsaba buri wese wakurikiye inyigisho, mwene Data turi kumwe kano kanya, kugira ngo umugirire neza, umenye gusobanukirwa rwose kandi mu mwuka wawe wera. Tuzi neza ko ibyo dukeneye ubona bidukwiriye, ujya ubiduha tutarabisaba. Rero reka ukomeze kudukomeza mu buntu bwawe, kandi inzira twatangiye uzadukomerezemo kandi uzatugezayo. Ibyo byose mbisabye kuri Yesu Kristo Umwami wacu, amen.